Ni kuri uyu wa gatanu nibwo Polisi y'u Rwanda yerekanye abasore batanu bakekwaho kwambura abantu ndetse bakanabakomeretsa mu bice bye bitandukanye by'umujyi wa Kigali. Nk'uko aba basore nabo twaganiriye badutangarije ukuntu bakoraga ibi bikorwa byo kwambura aba bantu ndetse no kubakomeretsa. Navukiye mu karere ka Kicukiro, umurenge wa Gatenga, akagari ka Karambo. Mfite imyaka 18. Duhurira ku matelefone twese tugahamagarana, tugahura, akavuga ati turajya guhiga, tukagenda. Babiri bakajya imbere, inyuma hagasigara umwe wa gatatu, babiri bakajya ku ruhande rwo hirya. Icyaha nishinza ni ukwiba, nta ntwaro tugendana. Si ibyo wenda babaye benshi, duterura amabuye tukitabara nyine kugira twirukanke tubacike. Twafungiye Nyamagabe, twaraje tuje turicara tumara amezi abiri. Uko twaje twari dusanga uwo bitwa Benjamin na Irene na Kerema aribo biba telefoni, natwe tuje aratubwira ati ngo nizo diru basigaye bakina, natwe tugendera ko nyine mwese ko muri hano mwarimo kandi ikigongoramuco. Ariko harimo batashye imbere mu banyeshuri, twebwe dusigaraho duhuza mu kwa mbere. Aho ngo batashye imbere niho twasanze aribo biba telefoni, tangira kugendana mu kwa gatatu. Murakoze. Amazina yanjye nitwa Niyonshuti Bandeko, nkaba mvuka mu karere ka Kicukiro, umurenge wa Gatenga, akagari ka Karambo, umudugudu Jyambere. Nkaba mfite imyaka 18. Uburyo natangiye kwiba, twari tuvuye mu kigo ngororamuco Nyamagabe. Nejo bundi mu kwa mbere ku itariki y'iveni. Ubwo twari tuvuye mu kigo ngororamuco dusanga Benjamin na Irene basanzwe bo bari bari inaha. Irene yari yaratashye mu banyeshuri, dusanga basigaye biba amatelefone, natwe turaza babituganirizaho ukuntu bigenda. Natwe niko kubabwira ati se mwaretse tukajyana, barabitwemerera turaza tukazatujyana. Twatangiye kujyana ko hashizemo igihe, twatangiye kugendana nabo mu kwa gatatu tugiye kwibiza telefone. Umuvugizi wa Polisi y'u Rwanda mu mujyi wa Kigali CIP twaje Amahoro Silvestre nawe asobanura uko byagenze kugira ngo Polisi y'u Rwanda ishobore kuba yabata muri yombi. Murakoze. Nk'uko mwabibonye, ni abasore bagera kuri batanu bafashwe mu bikorwa bigiye bitandukanye by'ubujura, birimo gushikuza ndetse no bakanakomeretsa abantu. Ni abasore rero bagiye bafatwa mu bihe bitandukanye. Mu gihe cya vuba rero ni ku itariki ya 10 z'uku kwezi kwa kane umwaka w'ibihumbi 2023, aho bafatiwe mu bikorwa by'ubwambuzi bushikuza kuva ku muhanda wa Rwanda gisi kugera Sonatibe hagati ya saa sita kugera saa saba. Niho bakoze ibyo bikorwa, aho batangiriye umuntu bamwambura telefone ndetse n'amafaranga. Haza kunyura umuntu, tunashima umuco mwiza yagaragaje, abona barata nimo baraniga umuntu ahagarara ava mu modoka ye ajya gutabara. Agiye gutabara bamutera amabuye ndetse baranamukomeretsa. Tukaba rero twarahise tukimara kumenya amakuru hatangira iperereza, hafata umwe muri bariya basore uko mwabonye uko ari batanu, umwe nawe atugeza ku bandi. Ariko bariya basore bose uko mwabonye ni urubyiruko ruri hagati y'imyaka 17 kugera kuri 19, bakaba hafi ya bose baraciye mu kigo ngororamuco cy'Inyamagabe, bakaba bari bagarutse bafunguwe bavuye kugororwa Inyamagabe, bagarutse ntibahinduka bongera gusubira muri ziriya ngeso mbi. Bimaze kugaragara rero yuko hari ababyeyi batakita kuba ku nshingano zabo ngo bite ku bana, kuko bimaze kugaragara ko hari abakora buriya bujura bakagenda ibyo bibye bakaba babisangira n'ababyeyi. Ugasanga umwana niba atashye yibye ibintu, umubyeyi yarabizi ko umwana yiba ariko akamuhishira. Byaje kugaragara rero aho Polisi imaze gushaka amakuru, imaze gufata bariya n'abandi batarafatwa, twabagira inama yuko babireka. Akomeza agira ubutumwa agenera ababyeyi muri rusange. Umuryango Nyarwanda cyangwa cyane ababyeyi, tukita ku bana, tukaganira n'abana bacu, tukamenya abana bacu ni bande bagendana nabo. Kuko abenshi arakubwira ati mva mu rugo saa 12 z'umugoroba akagaruka mu rukerera se cyangwa akagaruka ninjoro. Umubyeyi ntamubaza tuvuye hehe, cyangwa yanamubaza akamubwira ati naraye ku mucuti wanjye mugenzi wanjye. Ibyo bintu byose ababyeyi dukwiye kongera kugaruka ku isoko, tukaganira n'abana, tukamenya abantu bagendana, abo bakorana, kugira ngo tumenye
n'imico ye niba agendana n'abantu babi nabo tubimenye kandi habeho gutanga makuru habeho kumenyesha inzego z'umutekano wo kuvuga ati ni umwana wanjye naramutwise namugiriye kugise amezi 9 sinamuvamo ibyo bintu uwo mucukuye gucika ikindi nagarukaho yenda nuko bari abafashwe barashyikirizwa RIB bashyikirizwa ubutabera kugira ngo bakurikiranwe kuri biriya byaha bakoze ikindi nuko mu ngingo ya 168 nimero 068 akarongo kaberamye yo mu 2018 iryo kuwa 30 z'ukwezi kwa 8 mu 2018 rivuga kubijyanye n'ubujura ndetse n'ubujura bukoresheje ikiboko bivuga yuko umuntu wese wishoye mu bujura cyangwa akoze ubujura iya bihamijwe n'amategeko cyangwa urukiko rumuhamije ahabwa igihano cy'igifungo kitari munsi y'imyaka 3 kugera ku myaka 5 ndetse akaba yatanga n'ihazabu y'amafaranga kuva kuri miliyoni 3 kugera kuri miliyoni 5. Remi Ngabo Nziza BTN TV mu mujyi wa Kigali. Mu nkuru umunyamakuru wa BTN TV igeze kubagezaho yari inkuru ibabaje y'umukecuru uraga mu kazu gato k'akavurivundi witwa Bimenyimana Adela utuye mu mudugudu w'Ihome mu murenge wa Ruhango. Uyu mukecuru yibanaga muri aka kazu nyuma ariko kaza kugwa abura harambi ku musaya ubundi arasembera. Iyi nkuru ikimara gutambuka ikigo cy'itangazamakuru cya BTN TV ubuyobozi bw'iki kigo bufatanyije n'abafatanyabikorwa batandukanye biyemeje kugira icyo bafasha uyu mukecuru kugira ngo yongere kugira aho yarambi ku musaya maze ubuyobozi bufatanyije n'inzego za leta bubakira umukecuru inzu. Narindi mu nzu ishaje ibya isakaje amategura hanyuma inziragwa maze kugwa ndatabaza maze gutabaza baraza barareba nubaka inzu ya mbere maze kuyibungira ibidafari inzu nyekiraho ibiti hanyuma inzira iranyagira iragwa none n'ukuri ndashima yuko mwankuriye byiza bongeraho inda barantabara bongeraho aho intoya yari hari yari aguye yaguye. Uyu mukecuru Bimenyimana Adela yashimiye uburyo iki kigo cy'itangazamakuru cyamukoreye ubuvugizi ndetse ngo bakaba bakomeje no kumufasha kumwubakira ngo abishimira byimazeyo cyane. Ashimiye inzego z'ibanze by'umwihariko ubuyobozi bw'umurenge wa Ruhango bwagiye bumufasha mu kumukorera umuganda ndetse no muri izindi gahunda zitandukanye za leta ngo na n'ubu akaba akomeje kugenda afashwa n'ubu buyobozi bw'umurenge wa Ruhango. Ndabashimira itangazamakuru bamurenge ibintu nabanyegereye kugira ngo nyine mbivuge ku makuru bose ndabashimira cyane ku buryo bwose bushoboka ntabwo nzongera kunyagirwa bose ndishimye cyane bose ndayishimira ndayishimira cyane kuko nyine inkoreye byiza nukuri ndayishimira kubuvugizi yamvugiye bari kunkorera n'amasuku ndabashimye cyane ku buryo bwose budasubirwaho. Hari abaturage baganiraga na BTN TV bashimiye uburyo iki kigo cy'itangazamakuru cyafashije umukecuru mu kumukura mu bwigunge bafatanyije n'abafatanyabikorwa barebye iyi nkuru bakabona hari icyo bakwiye gufasha uyu mukecuru. Aba baturage bavuga ko ngo nubwo bashimira abafatanyabikorwa bafashije umukecuru kubona harambika uyu musaya bavuga yuko ngo kuri ubu agifite n'indi bibazo bitandukanye cyane cyane nko kubura ibyo kurya dore ko bavuga ko ngo ari umukene utishoboye aho basaba ubuyobozi bw'umurenge wa Ruhango uko bwamufasha bukakomeza kugoboka uyu mukecuru cyangwa se abagira neza batandukanye. Leta yafashe yaravuze iti dufite isakaro ryo kuba twasakara uyu mukecuru namwe baturage mukore akazi kanyu murebe uburyo mwabumba amatafari hanyuma dukomeze dufatanye tuzamure iyi nzu tumusane. Umukecuru yari ari mu nzu y'ibyondo y'amategura BTN iraza imukorera ubuvugizi babasha kuzamuka indi nzu ariyo bari gukorera amasuku irimo narakenye cyane nabwo babukorera ubwo buvugizi akabasha kubona ibimutunga nta kibazo. Waho na umukecuru arashaje nta kintu kimufashije ntahinga
mwamukura n'ubugizi akayenda akabona icyamutunga kuri we. Inzira sakaye iriho amabati. Aba baturage bakomeza bavuga ko kuba itangazamakuru rikorana n'inzego za leta babona ari byiza mu gutanga umusaruro mu kwita ku baturage hakurwa ubuvugizi nk'ubu. Bakavuga ko ngitangazamakuru nk'iri rifatanyije n'inzego za leta hari ibibazo byinshi bazaza bagenda bakemura, haba ibyakuriwe ubuvugizi n'itangazamakuru, ubundi ngo na leta igashyira yakayo ikita ku bibazo by'abaturage. Bakifuza ko ngigikorwa nk'iki cyabera abandi urugero mu gukomeza kwegera umuturage utishoboye. Nanjye ubwanjye mbona ko ari byiza kubona itangazamakuru rikorana neza n'abaturage, rigakorana neza n'ubuyobozi, nta byacitse byabayeho. BTN ikomeje kuza gusura iyi nzu kandi BTN nayo ikomeje gushyiramo ubufasha bwayo kuri iyi nzu. BTN ndayishimira, ashimira n'ubuyobozi bw'igihugu cyacu. Ndashimira BTN ko yabaye hafi umukecuru ntihasembere kandi nta mbaraga yari afite akaba abonaho aryama. BTN rero ikaba ibikoze neza rwose, tukaba tubishimiye cyane. Iki? BTN. Ibyo ikoze turabishimiye, kuba afashije uyu mukecuru nawe nta kuntu yari ameze. Shimira abakozi ba BTN nyine ko baje kudutabara tugeze mu kaga. Umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Ruhango Nemeyimana Jean Bosco aganira na BTN TV avuga ko ngo mu by'ukuri uyu mukecuru atishoboye, ndetse ngo inzego z'ubuyobozi zakomeje kugenda zimwitaho, ariko kuri ubu ngo ubuyobozi bwiteguye gukomeza kumufasha no mu zindi gahunda zigenerwa umuturage utishoboye, ngo uyu mukecuru nawe zikazamugeraho. Ubu ngubu bigeze ahashimishije kuko byibuze birasakaye, iteye umucanga, turimo kugerageza kubaka n'igikoni. Mu by'ukuri ubona n'icyizere cy'ubuzima kuri we cyarimo kigaruka. Itangazamakuru ni umuvugizi wa rubanda, by'umwihariko turanashimira na BTN kuba nayo yabaye umwe mu bafatanyabikorwa mu gufasha uriya mukecuru uri hariya. Ku myaka y'86, mukecuru Bimenyimana Adela akazu gato yabagamo kaje gusenyuka. Kuri ubu basigaye ba mu nzu nziza y'ibyumba 2 na saro isakajwe amabati. Ikigo cy'itangazamakuru cya BTN TV gikomeje gukora amasuku kuri iyi nzu, gishyiramo sima mu nzu n'ibindi bikorwa byinshi bitandukanye bizakomeza gufasha uyu muturage. Iyi ni BTN TV, ngendi Mahoro Samsoni, ahandi ndi mu murenge wa Ruhango, ndi mu karere ka Ruhango, ndi mu mudugudu wa Bihome mu ntara y'Amajyepfo.